najyaga ngurisha amavuta najyaga ngurisha amata ariko nari narafata miliyoni mu ntoki ngo mbare impapuro z'umutuku n'inya n'inya ndavuga nti umuceri kuje nyakubahwa perezida wa repubulika nuko byakomeje n'abandi bayobozi mudutekereza turabashimira cyane murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika murakoze kumpa uyu mwanya nyakubahwa bayobozi ndabashimira mwese nyakubahwa perezida wacu ndagushimira by'umwihariko ku bikorwa byiza watugejejeho twebwe kuva kera twari abantu babaswe n'umuco wo korora twari abantu b'aborozi batazi guhinga twari abantu barya mu gihembwe kimwe uvuze ko witwa nde Kamirwa Grace ntuye mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Nyagatare mu kagari ka Nsheke nuko rero nuko byakomeje twororeraga muri cya gishanga cya Muvumba metero ya munani aho duhinga umuceri ubu twororeragamo inka ndumva nibuka icyo gihe ikibazo ufite ni iki ndagushimira nyakubahwa perezida wa repubulika wakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika rero ndakomeza ngushimira ni ishimwe ryanzanye aha ubwo twaroraga nari mfite inka zikamwa nkakama nkabona litiro icumi nkanywaho ebyiri izindi nka zigurisha nyakubahwa perezida wa repubulika ntago nari nzi guhinga numvaga bitanashoboka mu buzima bwanjye kuko nari nararezwe ntazi guhinga ubwo rero nyakubahwa perezida wa repubulika nagurishaga ayo mata nkigisha abana ugasanga ubukene ni bwose nkagerageza sinari nzi kubika kuri konte amafaranga yazaga mu kwezi litiro icyo gihe yaguraga amafaranga 120 kuri dayari yari amafaranga make kuri umuntu wari ufite abana bane kandi biga ubwo buzima mbukomezamo hanyuma muza gutwara kiriya gishanga baravuga ngo leta iragitwaye ntabwo twabyakire twarawe turavuga noneho pe tubaye abatindi turashize tumaze twumvaga kumara inka ari ikintu gikomeye ari cyo kintu cyatureze cyatubeshejeho nyakubahwa perezida wa repubulika rero ntabwo nari nzi ko ibyo ngezeho kuri iki gihe naba byava muri uriya muceri ngo nkuremo ariya amafaranga ngire buriya bwenge mpinge nsaruye ndagushimira cyane nyakubahwa perezida wa repubulika ku bitekerezo byiza ujye udukorera tutabyumva ajye ntabyumva cyane ku giti cyanjye tutabyumva ariko nyakubahwa perezida wa repubulika bigasoza ari byiza nyakubahwa perezida wa repubulika ubwo rero mu gutanga kiriya gishanga akarere kabigezemo uruhare cyane baravuga ngo nimwandike ngo musabe ngo baba bafitemo ubutaka n'abadafitemo ubutaka ngo ni inyungu z'abaturage ni leta ibitegetse tubikora twiyahura nako gihe mbikora niyahura ndavuga kansaba ubutaka mpinge umuceri kuko n'ubundi nta bundi buzima ni ibyo u Rwanda n'urwanjye sinzaruvamo kandi niko kuri nyakubahwa perezida wa repubulika ndagushimira nuko ndandika tujyana mu murenge wa Rwempasha dusanga ariyo umurongo mwinshi biratinda bimara nk'amezi atanu ubwo arasipiri niba arasipiri amanuka iza guhinga ariko ubwo twari dufite impungenge nyakubahwa perezida wa repubulika twari dufite impungenge yuko abantu babandi batari aborozi bize bafite za konti tukumva nibo bazaha bwa butaka ndagushimira akarere yuko atari ko kabigenje nyakubahwa perezida wa repubulika ubwo baduha baravuga ngo abantu babaye benshi baruta igishanga ubunini twese twitaburiye guhinga birakomera n'abagabo b'amafaranga twese tumanukayo bati noneho ni ugutombora akarere bukareba kureka ati ni ugutombora nta kundi biri bugenze ubona tombora niba ubona umurima utabona tombora ni ibyo ndavuga nti jyewe ndanakuze n'imyaka yanjye ntabwo ndi butombore guhinga ko n'ubundi ntabwo byambagaho nuko nyakubahwa perezida wa repubulika mu bantu batomboye ndatombora harimo ingabo harimo polisi byari ibintu ureba biri muri gahunda koko turamanuka mfata muri za nka ngurishamo inka nshora igishoro mbona nshoramo mu guhinga muri sizoni ya mbere natanze 750 ndahinga ndasarura nkuramo toni imwe n'igice nkuramo miliyoni ibyo bintu byarantangaje nkuramo miliyoni imwe n'igice najyaga ngurisha amavuta najyaga ngurisha amata ariko nari narafata miliyoni mu ntoki ngo mbare impapuro z'umutuku n'inya n'inya ndavuga nti umuceri kuje nyakubahwa perezida wa repubulika nuko byakomeje n'abandi bayobozi mudutekereza turabashimira cyane
turakomeje turahinze kuri season ya kabiri bati noneho burya bati ifumbire irakora baha bati namase y'inkagira kamaro tumanura amamase dushaka mu modoka dushira mu gishanga turahinga ubwo tugira amazi rero hariya nigeze nagiye yo bwa mbere mbona ibyo bita ngo ni kanari umusigenze iby'umuceri cyane sanga hariyo kanari turuhira amazi mwarakoze nyako ba president wa Afrika hari baraje hari kaminuza hari mwarakoze nyako ba president wa Afrika ndabashimira cyane kudutekereza neza ndabashimira cyane kutuzamura mu ntera ubwo rero mfungura konti maze gufungura konti nshyira amafaranga kuri konti miliyoni nkuraho yo guhingisha ndahaha nyakubahwa perezida wa repubulika mbabwije ukuri mwese nari nzi ko umuceri ukorwa n'ibyuma by'abazungu tukaburya tuwukuye mu maduka ariko nanjye naje kuwuhinga mu rugo iwanjye nkuraho agapfuka ka kilo 50 hari n'uwo mpa ka kilo 25 nanjye nkamuhahira kandi nkanywa n'amata turabashimira cyane nyakubahwa perezida wa repubulika ku byiza utugezaho udahwema kudutekereza uri umuyobozi mwiza turagukunda nyakubahwa perezida wa repubulika ubwo urumva ibyiza utugezaho urumva ukuntu tugukunda waduteje imbere nk'abadamu turakubaha turagukunda cyane dukomeze kubana nawe tuyoborane utuyobore tugukurikire tugufashe tugutore tugukunde nyakubahwa perezida wa repubulika murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika intumbero rero nyakubahwa perezida wa repubulika ibyo aribyo byose muri ayo mafaranga nasannyemo inzu yanjye nyakubahwa perezida wa repubulika baduha umuriro nabashije kuwinjiriza mu nzu uburyo iyo uri mu burayi mba nkureba kuri televiziyo reka nshimire nyakubahwa perezida wa repubulika igihe ntigikunda Imana ikurinde tubane nawe tuyoborane umwaka utaha utuyobore tugufashe tugukurikire twese n'abanyarwanda murakoze cyane murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika kunyakira nitwa Buzizi Agustini nkaba nturuka mu murenge wa Kiyombe akarere ka Nyagatare ikibazo mfite ikibazo cy'akarengane k'abaturage bo mu mirenge Gatunda Kiyombe Karama na Mukama barenganye bate babikije amafaranga yabo muri kopeku umwe ya Nyarurema yashinzwe n'umuyobozi ifungwa n'umuyobozi yari ifite ubuzima gatozi ariko abantu babikijemo amafaranga yabo magingwa ya barayabona kandi ibyangombwa byose twabigejeje ku karere ku bayobozi b'imirenge ndetse no ku ntara ikibazo barakizi ariko ikibabaje ntacyo bagikoraho ikibazo cyanjye cy'akarere ni icyo yakora perezida kugira ngo icyo kibazo reka turagiha meya w'akarere azabibakurikiranire harimo amafuti menshi muri byo hari arabizi niho umuntu ibyo bya microfinance nyirango byateye ibibazo hari abantu baje bariganya batwara ibintu by'abantu abo turabakurikirana ngo turebe ko babyishyura cyangwa babihanirwa hari n'ibindi ndetse harimo n'ibya amakosa yakozwe n'ababigiye mu bwabyo kuko uhuye n'umujura kwiba bakakubwira ati zana amafaranga yawe ukayamuha ukayashyira mufuka akigendera usibye kumushaka ngo bayamwambure kujya kubwira undi muntu ngo nakwishyura amafaranga yatwawe n'umujura biragora ariko turagerageza uko bishoboka kose nyirango hari bamwe bagiye bayabona hari ibyo batarayabona hari nk'ibyo ugomba reka tubirekere meya akurikirane n'inzego zibishinzwe hari nibyo ndabyumva nabyumvise icyo kibazo ndakizi kimaze imyaka myinshi cyane nta kundi twabigenza kuko ntayo mfite hano ngo ndayakwishyura meya muzarebe uko mwakurikirana kiriya kibazo
hari n'abantu baba barayatwaye murakoze nyakuba ha perezida wa republika bakurikirana bakayishyura murakoze nyakuba ha perezida wa republika amazina nitwa Gatunge John ntuye mu murenge wa Rwimiyaga mu karere ka Nyagatare nyakuba ha perezida wa republika ikibazo mfite n'icyakarengane nyuma y'umwaka w'2006 nyakuba ha perezida wa republika nari mfite ubutaka bungana na hegitari 50 hanyuma nzagura 25 ziba 75 nyakubahwa muri uwo mwaka nza kugurisha za 25 nzigurisha umuntu hanyuma nyakubahwa mu rwego rw'isaranganya waguze 25 nawe uza kongera kugurisha 25 naguze 25 nzishyira kuri 75 nari mfite hanyuma muri zo uzo ugira igiho ugurisha 25 ngurisha 25 hanyuma nyakubahwa mu mwaka w'2008 haje komisiyo y'isaranganya ry'ubutaka wa mugabo unagurishije ubutaka mu rwego rw'isaranganya komisiyo y'isaranganya imuha hektari 10 muri za hektari 25 namugurishije nange za 50 nari nsigaranye impi 10 hanyuma wa mugabo unagurishije nyakubahwa perezida wa republika atangira kunya ku butaka bwo namugurishije ngo nimuhe 25 namugurishije yirengagije yuko twaguze tugakora n'amasezerano yanditse hanyuma nyakubahwa nibwo anshoye mu nkiko amaze kunsina nyakubahwa nibwo navuze nti nubwo komisiyo yashoje akazi kayo ariko hari abayobozi bari bayihagarariye none ntabwo icyo kibazo bakigejeje kuri iyo komisiyo ngo babagire inama nakigejeje nyakubahwa bakubwira iki bambwira yubangira inama yo kujya ku muvunyi njya kumuvunya nyakubahwa perezida wa republika bakubwira iki kumuvunya kumuvunya ntabwo baransubiza nyakubahwa none nkabansaba nyakubahwa ubwo mwaje nubwo naje nuko kugira inama gusa abo bayobozi mwakemuye ibyo bibazo abayobozi banyu abuturera baba bakwiye kuba ari bo babafasha gukemura iki kibazo yes ariko niba cyaragiye mu nkiko ariko avuze ko kiri ku muvunyi mwana mushobora no kubaza n'umuvunyi bakipronouncing ku kibazo giteye uko gihagaze uko mbyumva cyavuye mu nkiko urukiko uko byitwa urukiko rwarangije icyo kibazo byaba bitaragushimishije cyangwa byaragushimishije ariko kubera ko bitagushimishije wabijyanye ku muvunyi ibyo nibi ngo ni byiza ko ariko wabikoze ubwo no buryo bakurikirana ikibazo cyawe igisigaye ni ukubona igisubizo umuvunyi nawe ugomba kugira inama ugomba kugira icyo kubwira hagati aho niba warategereje igihe kinini nk'icyo umuvunyi udasubiza niho mvuga ko ushobora gukomeza ugakurikirana umuvunyi kugira ngo ugire ikintu ukugiraho inama cyangwa se ku bayobozi bakabafasha kugira ngo hagire ikituruka ku muvunyi gishobora kukugira inama uko wakomeza ikibazo niho bigeze niho nashaka kugira inama aba bayobozi rero bari hano umuyobozi w'akarere ngira ngo akwiye kugikurikirana azabaze umuvunyi azakubariza umuvunyi niba binakuvuna wowe kugerayo cyangwa iki bagira ikintu batugiraho inama kuri icyo kibazo cyawe urakoze nyakubahwa perezida wa republika narone nyakubahwa naho ubundi byagiye mu nkiko ubwo byagiye mu nkiko ni ukureba nabwo niba inkiko zifite ibyo zitakoze neza ubu icyo gihe umuvunyi niwe uzatugira inama ukatubwira ukundi byakurikiranwa murakoze nyakubahwa umuvunyi wongereje ahari ufite icyo yashaka kubivugaho reka buretse gato twumve murakoze nyakubahwa perezida wa republika ikibazo cya Gatunge John ubwo cyageze ku rwego rw'umuvunyi icyo dukora nuko dusuzuma tukareba niba urubanza hari akarengane kagaragara nk'uko itegeko ribivuga ariko ikindi nk'uko mwari mubivuze turakora ibishoboka byose kugira ngo igisubizo tugitange vuba murakoze bimaze igihe mubimugirire vuba